Yes, umaze iminsi utekereza kuza gutura mu karere ka Rubavu kuri budget nkeya cyane, ku 30,000 by'idolari, mu gihe uri mu mahanga ubitunze mu mufuka wawe cyangwa kuri banki, waza tukaguha inzu. Naho mu gihe uri mu Rwanda, wazana miliyoni 45 z'amanyarwanda, ukaza tukagutuza ahantu heza hafi na kaburimbo, hafite parikingi y'imodoka eshatu, hafi no kuri kaburimbo neza. Kaburimbo iri nko muri metero 5. Murumva ko ari ahantu heza cyane. Hanyuma rero iyi nzu ifite ibyumba bine, salon ndetse na douche na toilette imwe mu nzu, ikaba ifite aka annexe kayunganira, ariko kano gafite umuryango uri ureba hano ndetse n'uri ku muhanda, gakodesha 30,000. Tugereranyije, iyi nzu yakodeshwa 250,000 by'amanyarwanda, bitewe na terrain irimo, kuko iri hafi na kaburimbo kandi ikaba ifite amasuku cyane muri parikingi no mu nzu. Noneho rero reka dutekereze ku kintu cyo kuri iyi nzu. Uramutse uhaguze, ikintu iyi nzu twayimaza. Iyi nzu dushobora kuyihindura appartement bigakunda, bitewe na location irimo yo mu Byahi. Iri mu Byahi hafi na kaburimbo. Sinshaka gusobanura neza cyane ahantu iri, ariko bimenye ko iri mu Byahi hafi na kaburimbo, kandi ntuba uragera muri rond-point nini yo mu Byahi. Iyi nzu uyihinduye appartement ushobora kunguka amafaranga atari hasi y'600,000 ku kwezi, mu gihe washyizemo ibikoresho, hagati ya 600 na 800 mu gihe harimo ibikoresho. Ariko ubu uyifashe ukagira ikintu uyihinduraho, nko muri salon nabonye harimo plafond ya languette, ugashyiramo gypsum n'ibyumba byose ukabihindura gypsum, ugashyiramo irangi rya mastic, mbese ukayishyiraho nka miliyoni 3, iyi nzu ishobora guhita ikungura amafaranga atari hasi ya miliyoni 15. Ibintu mvuga mbihagazeho neza, kuko si ubwa mbere tubikoze. Ugahereza inzu umuntu ya miliyoni 45, agashyiraho miliyoni 5 gusa, agahita yunguka miliyoni 15 tuyisubije ku isoko bitarenze amezi 2. Tekereza kuri iyi investment waza ugakora aha hantu. Nimero zacu ni 0783008755. Bereke gate. Gate ni ngari, ariko ushobora kuyimodifiya ukayihindura gate ikururwa ibumoso cyangwa iburyo. Rero habwirwa benshi akumva beneyo. Muduhamagare kuri za nimero twababwiye, muduhe y'amafaranga twababwiye, tubahe iyi nzu, kandi ntabwo muzicuza. Miliyoni 45 zuzuye. Ibihe byiza, turabakunda cyane.